Turahazi, turahazi. Kugeza Reka niyobore nabi. Ahubwo se ni he? Ahubwo tugende, ni he tugende makwereke? Tubijyane. Izi nzoga zose uri kubona mu muntu ni mama waziguze. Tumwikende kuko njyewe no kugaburira. Gira impamvu runaka yaratanze gushaka. Yakunze imbuzi. Yakunze iki? Yakunze akunda iki? Hano ni abakobwa bahaba. Oya, mpereza iyo ntebe. Mpereza, rekuza. Umunyamahungu yakubwiye. Uzi ko yazanye umugore mwe? Noneho urabura iki? Wowe urabura iki? Geraho ntitungana. None se ko udashaka? Wowe se ko udashaka? Yewe se, yewe se. Njye kuba uko navuze, ariko njyewe mfite inda. Ariko ubundi ufite umukunzi? Uvuga ngo mfite abakunzi, kuko ntabwo ari ubu. Ubwo umukobwa uzanyura hano iwacu ntuzirwe umuvugizi. Azaba avuyeho, uzazana umukobwa hano se? Ni akazi kawe, birakureba. Oya, none se kugiye se ubwo ngubwo? Ntabwo ngiye. Uzajya barabyara. Hanyuma wowe? Wowe se kutamuzana? Njye ndebera mbese turanga dore ko nkiri umwana. Uri umwana. Ni na cyane. Ni nawe twavukiye ikibazo, ikibazo kiri gukeye ukugabanya. Ahubwo ubwo ndakura. Ufite ingahe? Wavutse muri 99, njye mvuka muri 80. Hanyuma nyine kutabazana. Wowe se kutabazana? Ariko njye nakubwiye ngo ndacyari umwana. Uri umwana, wowe kutabazana? Wowe kurebye. Ubwo ngo iki hajya wari uri kumbwira ngo? Oya, wowe kurebye. Hey. Aha aho ndebye uje kureba neza. Uriya mukobwa ndimo nagaruka ndamuhamagara. Kuraje. Ndamuhamagara. Kuraje. Njyewe Nanjye ndamuhamagara. ndamuhamagara. Turebe uwamuhamagara bwa mbere. Tubigure. Twagiye kandi agiye kugaruka, ndabizi. Yaje. Ndamuhamagara. Wowe se kutamuhamagara? Mbese se wari wavuze ngo uramuhamagara? Nanjye wambwiye ko uramuhamagara, ariko Mbese kutamuhamagara? Ariko izi manza turimo ni iziki? Ubundi reka muhamagare. Muhamagara. Birakunaniye mukubwirire. Mubwire, ariko mbamuhamagaye njyewe. Oya, nanjye na ako reba, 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 reba sha. Wamuhanya mwa. Reba, reba iriya Ese nyuma. ko utari kumuhamagara wowe? Sha, reka Ariko nkubwire. nakubwiye ngo namuhamagara urambuze. Reba sha, mana we. Mba Sha, namuhamagaye. Imana ikunda abagabo buri. Ntabwo umubonye ko tunasaze? Hanyuma njyewe ntabwo namuremewe rero. Ese abakari ba nyiramuza, ba nyiramacibiri na ba nyiranzage, uriya mwana ubonye umubera? Niba tutaberanye se muraberanye ari iyiko, njyewe narumiwe. Ese ubonye tutanasa? Nese njyewe ubonye tudasa? Reka wowe, ntabwo usa nk'iriya ntawe. Nanjye ni intara. Wowe. None ni wowe, reka dutege uzana gume ku ishiga, uzabura umugabo. Ariko njyewe nguma kwishiga. Uzabura umugore. N'amazi y'uwo mukobwa njye naramuremewe kugira ngo tugende. Wowe waramuremewe, ariko we ntabwo yaremewe, wowe yaremewe. Nta ibintu bitandukanye. Ntabwo ukomeza ujinyika. Icyimana ifatanyirije ntabwo ushobora kugitandukanya. Abana b'abantu ntabwo bagutandukanya n'uwo Imana Hanyuma se iyo Satani yifatanyirije ibi? Ya Satani rero tubireke. Uriya mukobwa ndabizi arongera anyuraho hagati twebwe uwo aremerera kuza iwe, cyangwa se reka nkubwire inama ya kigabo, sibyo? N'ubundi turi abavandimwe, papa wawe na papa wawe na mama. Baravuka. Baravuka. Kigiye kubaho rero, reka uriya mukobwa tumusangire. Oya, hariya mukobwa ni uwanjye. Reka tumusange. Nta kibazo, hariya hepfo hari cya nyiranzagi, reka nzakikubwirire wenda kize, noneho nyine mube mubipanga iriya tabiya. Reba, ariko reba, dore, reba, umva urebe noneho nuriya mwana unyuze hano ukuntu kiriya cyana ni cyiza sha, kukibona kuri biriya bishogoshoko turaraho. Twe twakoze matora, mbabari. Hai. Uranyibukije murakera ku bishogoshogo. Uramwana turamugabanya. Ninjye wari gushaka. Tubwire turamu icyo gihe tubwire turamume. Ariko se umva ushaka kutubaza Ni umuntu ushaka kubabaza. Rero hano iwacu kumva aho kugira ngo umushyitsi ahagarare, yo ubwanjye nahagarara. Ntabwo ndicara, ndicara kubayoboza mukanyura bakagenda. Uwo muntu ushaka kubabaza ni umuntu bita Adelphine, muramuzi? Adelphine, Adelphine, uyu nguyu aramutereta, si nyiranzage, ni nyiranzage. Umuyobewe. Wa wundi. Wa wundi uresha nka Mukamuzinga. N'uwo nguwo. Mujyane. Umva turahazi. Turahazi. Ahubwo se ni he? Ahubwo tugende ni he? Tugende mabere tubijyane. Nahangaha. Naha da. Naha. Kuri kwitsindika hagati. Ingiye turicara. Ese ni wowe yaje kuri? Urahata waje kuribana. Waje kuribana. Wa muntu aje atubwiye ngo turange. Ikintu kive mu nzira mu kweri. Mbere tumubwize uko turi kujya hirya no hino. Wa mukobwa we tuje kumutereta. Akabari ni akacu. Ubwo rero niba uremera tukamutereta ntacyo tubwira. Yaramarira uyu ni mukuru wawe. Yaramarira. Yaramarira. Uyu aramarira. Aramarira da. Ariko umva aka kabari ni akanjye. Akawe wenyine si ya televiziyo ni iyawe. Genda umuzimanire tube dusigaranye. Umuzimanire. Data. Urebaho. Soma. Data. Va mu nzira. Nigiye mutunze hano. Va mu nzira. Ngacyo nyura. Ni karibu ku meza. Ni ubizanye. None se hari ubwo ngenda bijya? Subizamo. Ngaho cyo. Nakubwiye ngo urambona. Urambona. Reka nsume. Akwirate. Nibyo mani kuvuga. Tuba turi kuvuga ngo tuzasha byane rero. Twebwe turafungura hano. Turabatunze turakiza. Mama ntabwo azongera kuguriza amafaranga yo kurangwa. Ndamuguteranya. Niya televiziyo ndayijyana. Nuko wariye cyangwa tugakwereka aho wariye mwana. Ndabwira mama. Utangiye kundaburiza? Oya, muraburije iki? Wanyu nawe wakabona. Oya, njye ntabwo Subizamo fatira turasoma. Njye ntabwo nabyemera. Ndabwira. Izi nzoga zose uri kubona mama ni mama waziguze. Njyewe nakugaburira uyu se arabishobora, ntacyo yishoboreye. Muraho neza sindikuwe. Nzabwira mama. Ahari tuguhema akahe? Njyewe ntabwo ngira ibintu by'inda, ntabwo njya. Tuguha akahe? Agafanta. Bamuzaniye urwagwa. Urwagwa. Oya, ngende umurokore, ndakizwe, ntabwo. Isoni hano ko wageze iwanjye. Wageze iwanjye. Muzanira urwedenzi. Dore nifite n'inzara, mvunutse ahantu kure. Ufite inzara. Wageze gukora iki? Afite inzara. Ngafite inzara. Waba ufite se uyu nguyu ukabura kugira inzara? Reba reba, niriya mpure ni iyanjye. Cyazi pe. Nize kubimaze. Ngende kubona ndi kugera aho. Ibintu by'ibisimbisho. Iki nicyo kibimaze, ntabwo wongera gukozwa. Rategera vuba wongere kuri kugira ngo kugira ngo byemere ko ari njye uramutahana. Nta kibazo kigucyuye. Tongera no gukora amaboko. Umva, jya vuba dore burije tujye kuryamira. Mu nzu ya mama. Rategera vuba twigendere. Mu nzu ya mama. Wa muntu turaza kumukwereka, ndamukwereka ariya mu buriri bwanjye mu cyumba nimwe ari. Buriya rero turi inshuti, tujya tuganira akaza akandaza. Ubwo aho kugira ngo mu cyumba mukwereke iki kigume hano. Kadukurikiye. Gira vuba ahubwo. Mugiye gukora ibiki? Ngiye kumwereka wa muntu ashaka. Izi zimuzi. Asinda. Gira vuba rata twigendere. Iyo nabuze n'icumi mburamo cumi na Akagira bitanu. nawe muri kenya. Oya, ntabwo ibyo mbishobora keya. Ayo kiravuye. Ibyo hasi ushingiye ku ki? Ntabwo ndakizi. Uzi ikiro kiri ahantu kigeze. Sinakubwiye ngo ngiye gushoboye, ngiye nzi agaciro k'ibiryo ubu nta kazi. Warangije? Ibyo birahenze. Umva twigendere. Umva rero, ucururize, ngiye kumwereka umuntu ashaka. Ndacururiza mama wese, ibi ni ibyawe. Ntabwo nongera kubivuga, ibi byose ni ibya mama. Tugende mukwereke. Sawa mwa. Sawa sawa. Sawa.